Byagarutse kubera amagini aba muri ino nzu. Yesu! Ibigini, nimba ari n'ibishitani, niba ari ibiki. Nari mfite ukuboko nko kwa John Cena, ariko ubu ngubu nsigaye mfite ukuboko nk'ukw'inkoko. The what? Sha. Kamamagare pasiteri, wenda ndebe ko yagira icyo amfasha. Numva ngo barasenga. Allo, pastor. Umva ko mfite ikibazo cyihutirwa, amagini aranyishe. Yesu! Iwanjye amagini yabaye menshi. The what? Menshi cyane. Uraje umfashe? Banguka, banguka rwose, merewe nabi. Ibishitani birirwa byimoka, bihebeba, bisamira byose. Mbese wowe uraza nawe uri bubyiyumvire. Vayo umfashe rwose, uzane na Bibiliya. Sigaye narananutse, sigaye meze nk'inkoko. Nimba uzi Funke! inkoko ifite, nibyo nanjye nsigaye mfite. Sinyisinzira. Ngaho banguka. Yego rwose. Sawa, urakoze. Abapasiteri bo bose nabo. Bo rwose. Yesu ashimwe. Harya basubiza ni Ahimbazwe. Yahimbazwe. Yego. Yego, ni karibu rwose. Mwakicara. Icare, icare mukozi. Rwose, pastor. Icare mukozi w'Imana, icare. Ngewe uraje, uraje. Yego. Mpita numva umutima wanjye ufashwe n'Umwuka Wera, kuko ibintu bisigaye biri muri ino nzu ari nawe ntiwaryama, bavandimwe. Rwose, pastor, dore saa sita ziraje zigere. Nawe uraje wiyumvire, dore zirabura amasegonda 5. Uraje mvuga ukuntu gitangira kumwigira kimwe. Yesu! Ibyo nakubwiye. Yesu! Yewe. Pastor, njye nakubwiye njye. Yesu! No. Sha. None se koko kuri uriya muntu musengana afite ubwoba, pastor, kandi uri kumbwira ngo muzi gusenga? Uriya ni umunyabwoba. Kigenda gihinduranya amajwi, pastor, urabyumva nawe? Rwose gira unsengere rwose, iki kizimu uri kumva nawe rwose cyanzengereje. Cya rwose. Kandi ndakwizera. Ngomba kugusengera. Ntabwo mva mu nzu yanyu, ntabwo mva mu nzu yanyu. Ubu turi busangire ibya saa sita na kiriya kizimu, wabyumvye ko kitari busohokere mu nzu? Yesu! Baratetse iki Reka igikombe cy'umuceri undi. Reka ndebe mu murongo, ndebe mu murongo wa karindwi. Muri Matayo. Muri Matayo. The what? Ngo Pastor, abemera. pastor, pastor, reka gusenga ibyo bisengesho byawe. Cyanze ko nsoma ijambo ry'Imana. Hey! Reka dusenge. Bibiliya, reka nyibike. Mana yo mu ijuru, Mana dusenga, Mana. Imana na so, Imana na so. Ariko reka nze. Pastor, ibyo byiso niba ushaka ko bivamo, komeza urunguruke. None Ibyo byiso urebe ko utaha nta byiso babivanyemo. None se twakora iki kugira ngo byibura yenda turebe ko byagenda? Will you keep quiet? Kumva waribajije, ribaze nicyo twakora kugira rigenda. Njye sinzi icyo rishaka. Wowe ahubwo wakaribajije, kuko n'ubundi ni wowe. Nsiga ikiro cy'inyama mu isafuriya, ugasangamo amagufwa. Ibyo bisengesho byanyu nta n'ibyo. The what? Wabyumvise, pastor, wabyumvishe ngo ntabwo. Mubireke, mubireke. Mbese arashaka iki? Rirashaka iki ririya dayimoni? Rwose. Eh? None se mbabarira umbwize ukuri, mbese nakora iki, ntakora iki se? Mbese ndabizi icyo wakora nyine. Ashaka inkweto zawe. Yesu! Pastor, urumva ko ishaka inkweto zawe. Tanga inkweto, ngiye tanga inkweto. Ngiye singiye kuzira wowe tanga izo nkweto. No. Ndabizi ziri kunuka, ariko zitanga. Ubu se Bizimu wasanga nyine bikunda inkweto zinuka. uzabyambara se? Gira vuba. Sawa sawa. Pastor, Ariko nabonye azana n'agakapu, nako ndagashaka. Pastor, rwose gatange, gatange. Igikapu cyanjye, igikapu cyanjye ntacyo namuha. Gatange, pastor. None se ngenda ngenge ikizimu kiragumamo Iki hano? gikapu cya pasiteri. Zana ahubwo nyitange, pastor. Nibyo ngibyo, ngewe ntaho nigishaka kibusaba umusatsi. Eh? Niba udashaka gutahana umutima mu ntoki, zana n'iyo shati. Yesu! Nawe reko byiyumvira. Noneho rero biragoye, reka ngihereze. Tanga iyo ushaka. Reka ngihereze, ariko. Sha, nzagaruka. Sha, ntabwo nzagaruka hano pe. Ibintu byawe byose ndabisize, akira rihereza. Yewe ndigendeye. Pastor, unasura agiye. Ubundi ngiye ku ishuri baranyemeraga ibintu byo kwigana inyamaswa. Wamokaga ukumva ukabira ugahebeba byose none akajya bunaka. Cyarenze se aho. Ahubwo yewe tubaye abakire Imana. Reba ku gashati. Noneho ako ngako. Wa musheri wagukatiye kubera nta kintu wigirira. Ubu ngubu none nanjye guhita kwemera. Nzongera kujya nambara ubutuza bwawe. Ubu izi nkweto no kubanza ukazigize. Ni amasengesho anutse inkweto gusa. Igikapu cyo none wagira ngo yakiguriye muri Tanzania. Uri kumva? Urakibona ariko ubundi harimo ibiki? Oya turaza kureba mu kanya uretse. Esha ubikoze neza mwana. Uzi ko nanjye wabiraga ukahebeba nanjye nkagira ubwo nkagira ngo byahindutse sereno yanjye mukize mwana. Mani njyewe ubundi ndarenze. Ewa tuno tuntu rero mu nzu ugiye kutubika uri kumva? Atajya gutya akanagaruka akadusanga hanze shahu. Gira vuba vuba mwana. Rwose reka nkajyane. Dore uko wabaye utangiye kwigera. Aya reka njyane nkambaye sha sinjya wakigeze. Genda. Murezi we. Sawa. Kandi nicarire. No, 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 no. Imana impaye imbaraga. Imana impaye amavuta. Yesu! Ndaje. Iyi nkono ureba yaka umuriro. Will you keep quiet? Rero uje kugikubita. Iyi nkono ureba urumva ifite imbaraga seze amavuta. Mfite imbaraga. Pastor ikibazo uje kiraje kubijyana rwose. Yesu! Ureba none nakubwira n'ukuntu. Tureba ko wowe uzanye icyo kintu sinzi naho kivana. None icyo utazi none Imana ko yaguhaye icyo kintu. None Satani cyambwiye ngo Satani yagiye mashini gane iramba ajya akoresha mu ntambara. Mashini gane icucu. Yesu! Ubwo nura kiragucucu. Nimba ari ibyo. Aka kantu wowe uzanye aka kantu kuri mashini gane. Iyi nkoni ni ya gishoferi. What? Gishoferi. Gishoferi yakoreshaga. None nimba afite mashini gane ngiye kubwira Imana impindurire. Impindurire. Hey, what happened? Oh, no, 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 no.